Umuntu ari kwibaza ngo wenda ibyiza bya Kotex Otamu wabwira abantu ni nk'ibihe? Bayikoresha neza cyane ku buryo umuntu nta kibazo na kimwe ashobora kugira, nta kibazo nawe niyo ukoresha se. Muri sinema noneho abakunzi ba sinema hari abantu bakunda gukoresha Kotex zindi zitari yasi. Ibiri muri kano kantu. Aha ya. Iba ari nziza cyane rero. Ego. Bayikoresha nyine. Aha. Ego. Kaba karimo udupiyesi 8. Udupiyesi 8. Ehe. Ubwo rero ushobora no gukoresha kamwe. Ego. Wajya ukaba wamenaho n'amazi. Aha, amazi ntabe yageramo imbere. Ukaba wanagera. Yes, wow, bayita Kotex Otamu kabisa. Ikaba rwose nta kibazo. Wow, nta kibazo na kimwe yagira ku buryo umuntu yakongera akayambara nta kibazo kindi. Turashaka kumenya noneho gute, tubwire ibi bintu. Amazi niyo matembabuzi. Yego. Agize cyane. Amatembabuzi ya aha. Agize. Ya. Hano rero ntabwo yajya rero. Urabona nk'iyi ngiyi wayana mu gitondo ugira imaze kugira igenda ibyimba ibyimba no kubona ari agapapuro. Iba nziza cyane rwose, ntabwo ari yayindi. Ntabwo ari za zindi abantu baza bapirata ku buryo ushobora kugira ikibazo ku muntu wayikoresheje. Kotex ni nziza cyane. Ni nziza cyane. Kandi ubwo ndayikoresha. Nawe ubwawe urayikoresha. None nyina mbogo, tubwire kubera iki kugaragara muri sinema utakigaragara, byagenze gute? Ibyo bya sinema wibimbaza. Nkwibarize Kotex ya Otamu. Yabaza Kotex ya Otamu niyo ndi gukoresha. Otamu nicyo kintu wikundira cyane. Hari abantu bashobora kugira impungenge bakavuga bati ese Otamu ibyiza byawe wenda usibye gusukamo amazi wenda ntabashe Ni urugero nyine. Iyi Kotex nakubwiye ko ari nziza cyane. Yego. Tubwire noneho ingaruka zayo ni izihe nkawe wayikoresheje? Ingaruka yayigira. Ushobora no gukambara ukageza nimugoroba nta kibazo ufite. Aha, umuntu ari kwibaza noneho ngo Otamu piyese yayo igura amafaranga angahe, cyangwa umuntu yayibona ku giciro kingana gute? Aka kamwe tukagurisha 600. 600. Ku kiranguzo ushaka ikarito ubundi. Aha, ikarito ya Otamu, yes. Aha. Ikarito rero ibamo utuntu. Ibamo udupiyese? Aka kagira udupiyesi 8. 8, aka ngaka konyine. Iyo ni ikarito rero. Yego. Wambara wayambara 900. Aha, nyuma yaho rero wowe na mugenzi wawe ubita Mukarujanga muribarutse, ariko ngo muri sinema wapi, ngo byaranze ntimukigaragara. Ni ubuhe butumwa waha mugenzi wawe Mukarujanga mwamaze kwiyorokera rimwe, wenda nyuma imbere yawe ukaba utakigaragara nawe utakigaragara? Bwira Mukarujanga ikintu na kimwe wamubwira byibuze mugenzi wawe. Mwagaragaye muri sinema, murakinana, mukora akazi kenshi gashobeka, niki kintu wababwira? Tubwize ukuri. Yanze kugira icyo avuga rero uwo mwita nyina wa Mbogo. Mwamubonye yari ari kwamamaza Kotex za Otamu kabisa. Otamu rero ababwira ngo Kotex ya Otamu nicyo kintu cya mbere cyonyine yakoresha. Akazi aragahunze arigendeye. Bye. Urakoze.